abantu baza hano bavuye mu bapfumu bafite utuntu ahangaha kagiye kubabaho akanyu. Akazu k'abadayimoni karahiye, karahiye, karahiye. Ndabona barakuzinze barangije bareza mu nda ikintu cyitwa ibibyimba. Ndabona ibibyimba bigera kuri 3. Ndabona ikibyimba hano, ndabona ikindi hano, ndabona n'ikindi hano. Ariko ndabona imbaraga z'Imana zimbwira ngo zirabimenye. Zaburi ya mbere. Bigeje mu masaha 9 Imana irangenderera irambwira ngo kuva tuvuye gusenga kwa kane Satani yagambiriye kwica abantu, ariko ndi imbere cyane, jewe imbere cyane. Uribuka umuntu ejo bundi nakurikije nkamubwira nti ndabona uroga kandi. Yego. Urabyibuka? Yego. Akavuga ngo yabikoze rimwe. Yego. Kwa kane murabyibuka? Yego. Imana yarayimbwiye mu masaha 9 irambwira ngo abarozi bose bo muri Rwamagana bahise bakorana. Baravuga ngo akazi kabo karimo karacika amazi. None reka bica umuntu kugira ngo akazi kabo kagende neza. Bazonga abantu, bahinamisha abantu, babakoresha ibyo bashaka, babicura ubuzima, babangirize ejo hazaza, bica ubuzima bw'abakobwa, ubw'abana, vision cyangwa icyerekezo cy'abantu kibe kibi. Imana ivugana nanjye irambwira ngo habaye intambara ikomeye kugira ngo ngewe mbeho hagati y'abamarayika n'abamarayika. Haleluya! Hari intambara yabayeho kugira ngo ngewe uyu munsi mbe mpagaze. Hari intambara hagati y'abamarayika n'abadayimoni, ariko bakomeye Imana amashyi. Bose tugiye ngo amen. Niba harimo n'umuntu ufite zanya n'ingi wazizanye ngo arimo arashaka kugira ibyo yangiza, uyu munsi bishobora kurangira zikuriye ku mutwe. Bakomeye Imana amashyi. Bose tugiye cyane ngo amen. Nta muntu n'umwe ushobora kuburizamo, nta ushobora kuburizamo ubwami bw'Imana. Biramugenza ngo ntawe. Yabwiye umugabo umwe witwa Kuro, yamubwira ngo nzakugenda imbere ahataringaniye, nzamena ku inzugi z'imiringa, ibintu by'indimo nzabicamo. Arongera amubwira ngo nuca mu mazi ntabwo azagutembana, kandi nucamo mu muriro nucamo mu muriro ntabwo uzagira gute. Byose bizageragezwa, ariko hari marayika wadushyiriweho. Byose bizageragezwa, ariko hari marayika ushinzwe kukurinda. Byose bizagerageza, ariko hari marayika uzabisohoza. Imana yakuvuze ngo ntabwo uzarama, vuga ngo nguteze. Barabafashe ubuzima bwawe, baravuga ngo ntabwo uzashingira. Hari Imana yavuze ko izakwicaza ahantu abantu bose bazakureba bakakwitegereza, bakamenya ko umugisha. Vuga ngo ngende umunyamugisha. Ikoreho ujya ngo ndi umunyamugisha. Nubwo Satani agerageza, ariko ntabwo bizamuhira. Umugambi w'Imana urakomeje ku buzima bwanjye. Ubuzima akantu k'agatwenge. Komera Imana amashyi cyane. Komera Imana amashyi cyane.
amaboko duhereze Imana icyubahiro. Nibyo yakubwiye ko azafata inyenyeri y'ubuzima bwawe akabibasha. Nibyo yakubwiye ko azaburizamo umushinga Imana yatangije ku buzima bwawe. Barababesha icyo Imana yatangiye ntawakitambikamo. Ifite kubigenza cyarangiza bikemera. Imana ihagurutse ntawavuga ngo ntibizaba. Imana ije ntawayitangira imbere. Igiye gukora ntawayikoma. Barababeshe turamugenza ngo twebwe turakomeje. Tugize gute? Tugize gute? N'izina ryande turamugenza ngo hari ibintu bigiye guhinduka nonaha. Nibashaka baba barakuroze bya Tanzania nonaha ngaha bigiye guhinduka. Gusobanuka turamugenza ngo nonaha ngo ntabwo ushobora gusinzira. Imana yaravuze ngo ujye uryama uruhuke. Uyu mugoroba urasinzira. Ngo ntabwo ushobora guseka. Imana yaravuze ngo nzagusetsa. Ugomba guseka mu izina ryande. Ariko uyu munsi ugira ibintu wiyambura. Turamugenza ngo ugire ibintu wiyambura. Twese tugire cyane ngo amen. Ndumva meze neza kabisa. Wakomeye Imana amashyi. Umugambi w'Imana ntiwaburizwamo. Y'abanzi bose barahaguruka. Ibibazo nabyo bikiyongera. Imana yagambiriye kuri wowe bizasohora. Imana yagambiriye kuri wowe bizasohora. Umugambi w'Imana ntiwaburizwamo. Y'abanzi bose barahaguruka. Ibibazo nabyo bikiyongera. Imana yagambiriye kuri wowe bizasohora. Imana yagambiriye kuri wowe bizasohora. Imana yagambiriye kuri wowe Imana icyubahiro buri wese azamura amaboko ye. Haguruka gatoya, haguruka gatoya, haguruka gatoya. Mubwira mu kanya gato. Niba wumva ukibasha guhaguruka, haguruka gatoya. Reka ibiganza byawe, zamura amaboko yawe. Zamura gatoya, turenzeho gatoya. Kugira ngo mwami Yesu were nonaha niteguye kubahoka. Were nonaha niteguye ubuzima. Were nonaha niteguye kwakira imibereho. Were nonaha niteguye kubohorwa. Were nonaha niteguye kwakira ubuzima bushya. Were nonaha niteguye kugenderana n'umwami. Were nonaha nizeye ko byose bibe bishya. None n'iteka ryose. Amen. Reka dukomere Imana amashyi cyane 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 cyane. Tumere Imana amashyi ababyeyi bavuze ibintu. Tumere Imana amashyi cyane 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 cyane.
byose birashoboka byose birashoboka iyo Yesu ategetse byose birashoboka byose birashoboka byose birashoboka vuga byose byose birashoboka byose byose birashoboka Yesu iyo Yesu ategetse byose birashoboka byose birashoboka byose birashoboka dukomere Imana bashe twishimire. Haleluya. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Ndanezerewe cyane kandi nanone ndumva umunezero ari wose kubera yuko Imana yanyimanye. Ngira ubaze kugenza ngo nawe yakwimanye. Reka mbabwira akantu kamwe. Iminsi abantu baguhaye yararenze nibarekera. Ntabwo twitaye ku byo abantu bavuze kuko dufite ibyo twitayeho twavuganye n'Imana. Ntabwo twitaye uko abantu batubona kuko twitaye ku magambo Imana yatubwiye uburyo tubona. Twese tujye cyane ngo amen. Ntabwo ababwiriye dufite kuko ibyo Imana yatubwiye bitwemeza yuko tutagomba kugira ubwoba. Imana yahabwa icyubahiro. Amateka yanjye mfitanye n'Imana ntabwo anyemerera kwizera gupfa iki gihe. Amateka mfitanye n'umwami wanjye ntabwo anyemerera gupfa nyenyutse. Amateka mfitanye n'Imana yanjye mereye mu buto bwanjye ntabwo anyemerera kugira ubwoba bw'iminsi cyangwa ibw'ibihe. Ibyo abantu batarabona ku buzima bwanjye si uko Imana itabifite, ahubwo ikibazo ni iki. Gira mugenzi wawe ikibazo ni iki. Zambura amaboko duhereze Imana icyubahiro. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu kandi nanone kandi Imana ibishimire. Babahaye ikaze mwicare mugubwe neza. Abantu dukora n'umurimo mwicare mugubwe neza. Clarisse Imana ibahe umugisha, umunyamabanga wa hano ku itorero. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha abaririmbyi bari aha ngaha. Papa Olivier Imana ibahe umugisha. Madamu wanjye Imana ibahe umugisha. I love you so much. Haleluya. Amen. Ndashaka kuzabatera inkuru zira mugore nawe uzihangana umukunde. Twese tuvuge ngo amen. Amen. Umuntu utazagukundira amafaranga azaba ari umwana mwiza. None buriya yamunze ntagira iyomba. Ku munsi wo kumugeza mu rugo nibwo navuye mu rusengero, nge nabaga mu rusengero. Atari uko famiye yabuze ubushobozi, ahubwo Imana yaravuze ngo genda ubemo. Ababyeyi banjye bakandeba bakarira cyane, bakavuga ngo barandoze, ngo kuko nabo barasenga, ni gute jewe Imana yambwira ngo nje kuba mu rusengero.
nta biryo byabagamo kandi nkabamo. Ndagenda nsigarana uturo duke cyane, ntundebe gutya ngo ubone ndakabugabo gato. Abantu butuziranye kera iyo babonye ngo babona narabyibye nenda ngo guturika. Twese tujye cyane ngo amen. Inkumbi Imana ibirambwiye ngo ngiye kukubakira urugo, ndayibwira nta rugo nshaka. Irambwira ngo bwa mbere narakubwiye wanga kumva urafungwa amezi 6. Ubwa kabiri ndakubwira wanga kumva ufungwa n'amezi 6. None ndashaka kugukoresha kandi umufite umugore. Noneho ndemeye, ariko ndatinyaga iki? Biramugeze ngo gereza. Uramwana naramurebaga umukobwa cyane kikobwa kigira gitobana. Nakireba nkabona kitonda ari cyana kiza, cyakidamuni cyana kiza. Twese tujye kwa amen. Areba nkavuga ndi umusore uramukobwa namurangira umuntu. Imana ibintu ikintu ngira urutoke kiracyana. Noneho ndanga atari kubera yuko ari umwana mubi, ahubwo kuvuga ngo uriya mwana ko namukundaga akaba agiye kwicwa n'agahinda. Biragenda gute? Gerageza kumuca intege, ndagenda ndabivuga nyine kubera ya pressure y'Imana yo gutinya hahantu nanone kandi. Ndagenda ndabwira ndagukunda, ariko mvuga amagambo yo kumuca intege kugira ngo abyange Imana mitenyereke impamvu katari jewe. Ndamubwira ndi jewe ngira ishati y'umutuku, agira n'ipantaro y'ikoboyi. Ibi bikweto bimeze nka timba ngendamo bakagira ngo ubustari kandi naragendaga nidunda kubera inzara yari yaranyishe ngajya ngenda nidunda bakagira ngo n'ubustari. Bakajya bavuga ngo hari umusore w'umukozi w'Imana w'umustari. Nagendaga muri Rolande, uramugenda ngo Rolande, bakagira ngo ni amafiyeri, kumbi ari inzara mfite inkweto indushibiro kugira ngo nyikure hasi. Mubwira ukuntu bimeze, ndamubwira ni gihe mfite ipantaro mpanaguze cyangwa n'ishati y'ingi y'umutuku, cyemba mu rusengero wa mukobwa we, ariko kandi ngomba kugushaka no kugeza mu rugo. Sinzi icyo uzarya, sinzi naho uzaba, ariko niba haba mu gihuru tuzakibanamo n'ubyemera. Igihe kimwe ararira aravuga ko Imana yabyemeye. Ntabwo tuvuka mu bantu wenda kuwavuga ngo ni abantu bo gufashwa wenda na leta. Ntabwo tuvuga muri zafu. Imana yaduhaye umugisha, ariko hari ukuntu Imana igufata bitewe n'impamvu zayo, ikakunyuza ahantu hakomeye na famiye bikagira ipanze kubera babona uri nk'ikigoryi. Noneho ahantu iby'Imana bicangira abantu ni ibintu Imana ikubwira ukumva iryo jwi wenyine kandi muri 200 mu rusengero, ariko ikaza ikakongorera aho ngaho ukumvije. Wabwira abantu ngo irambwiye ngo mbe mu rusengero, ati wari kizongo wari kizongo wari kizongo urose n'ibindi. Imana ni ibintu ikubwiye nta wundi muntu ubyumva, yongoreye wewe gusa. Ntabwo bazi imbaraga iryo jwi rizanye, niyo mpamvu bakwita ikigoryi. Abantu bamvaho bose na famiye imvaho, ariko njye nsigarana Imana. Nahera mu gitondo mbwiriza ngageza nimugoroba, ntafite iyo mba uyu mukobwa aranyemera. Wowe ntabwo wari kunyemera, wowe kubita imibare ukavuga ngo urashaka umuntu umaze kuzuza inzu, ugakubita imibare urashaka umusore muzajya mugenda yebana mwagera ahantu akagura. Jewe ndi kumufiyansa, usibye bombo y'ijana ya gitari namuguriye. Bombo y'ijana kuri oya niwe wayinguriye nayo, njye nayo namuguriye. Kuri Sabarante naramubwiye nzi yaraje jewe mpereke kuno mukunda. Noneho bigera nta gice mfite. Biramugeze ngo nta gice. Kandi ndabiri umubwiriza ubutumwa mu rusengero, kandi umwuka atanyemerera kugira umuntu nsaba igice. Noneho ndamucanga ndamubwira nti sinemerewe kuva ku rusengero rigano ndimo. Iwabo haza kuvuga ikibazo, harwara umuntu wateje amahembe umwuka yenda gushiramo musaza we. Mama waramamagara ati tabara. Reba kuntu ndavuga ni kumusuzugura biragoye. Ati reba nawe umuntu wishyurirwaga moto na nyirabo.
banicaye kuri moto ndagenda ngira ku irembo ntinaje maboko araza yishyura moto maze ndasenga ibyari biri mu muhungu bimuvamo arahaguruka arigendera nanjye mpita nganiriza be twese tuvuge ngo amen amerekeje ategereza kakantu ndamubwiye aragahera yaramerekeje ngeza kure kandi atari afite gahunda kugira ngo arebe ko nkora mu mufuka cyangwa ko hari amvirope nagendanye pasiteri nubwo abantu nsengero cyane birakomeye ndashima Imana ko yabaye umwana w'umuhungu mwiza cyane kandi nkunda ni igitangaza Murakoze ndashima Imana ko pasiteri yamfashije Imana n'umugisha komera Imana amashyi twishimire ibyo yakoze abandi bose Imana yahaye urubyaro tuyikomera amashyi abandi bose bizeye ko izaba urubyaro nabo bakomera Imana amashyi undi muntu ufite ubuhamya gatoya nk'ubwo ubundi buhamya ubuhamya cyangwa gushima sera même Hallelujah. Abantu bateraniye hallelujah. Ntabwo ndabumva hallelujah kandi. Ongera cyane hallelujah. Ni ushema cyane no kwanga uyu munsi. Ndashima Imana kandi ndashima Imana. Hallelujah. Amen. Kuko uyu munsi ni umunsi wa gatandatu. Umunsi wa gatandatu ufite igisobanuro mu ijambo ry'Imana. Niho Yesu yasubikiye imirimo yose yakoze. Amen. Imirimo yose umwami Yesu Kristo yakoze yayisubitse ryari kwa gatandatu. Uyu munsi hari imbaraga z'Imana ziri ahantu. Ndimo ndavuga gahoro, ndimo ndagenda gahoro, ariko muraza kuza kunezerwa. Kuko ndumva gukora kw'Imana kudasanzwe ahantu. Ndumva imbaraga z'Imana ahantu. Amen. Nushaka kuyakome cyangwa nuyakome kuraza kuyakoma ari kugira. Ndashima Imana ku mukozi w'Imana, umubyeyi, umushumba, umugabo udasanzwe. Kuko umufata nk'umugabo usanzwe niyo mpamvu ibyiwe bitamukorera, ariko numufata nk'umugabo udasanzwe uzabona imbaraga z'Imana ziri kuri we. Ndajya mu bisubiremo. Yesu Kristo yarasubije asubiza umuntu witwa Yohana ati mugende mumubwire ngo ibimuga biragenda, ibimugizira gutezera umwuka, ibipfa amatwi bigira gute birumva, nimugende mubabwire nawe kuko utarabyumva cyangwa utari agaciro niba mutazi ko mufite umuntu ukomeye, mufite umuntu wo kwifuzwa, mufite umuntu isi yifuza kugendana n'umugisha, kuko ni Imana yamuhamagaye. Ntabwo urabyumva neza. Uyu munsi wicaye gutya, Imana ishima ko wicaye gutya, ariko hari igihe atarafite ibyiringiro by'uko abantu bakwicara gutya. Haleluya. Hari igihe nta byiringiro byo kwicara gutya yari afite, ariko imbaraga z'Imana ishobora byose zimwicaje ahangaha. Ahangaha ni hatoya. Haleluya. Aha ni hatoya. Aha ni hatoya. Aha ni hatoya. Mbere y'uko uyu mwaka urangira, ko nagiye guhanura kare, mbere y'uko uyu mwaka urangira muraza kuba murahagutse cyane.
kubabara arangije agakuva kuwiteka Imana aravuga ngo nzakunambaho amaze gufata icyo cyemezo Imana aravuga ngo ndi kumwe nawe wa munyembaraga we Imana igiye kumukoresha ibikomeye ushaka wamwikomezaho. Iyo urwamagare mufite igihe gito sinje kubakanga. Iyo urwamagare mufite igihe gito ubu igihugu ugiye kumushakisha n'amahanga mushakishe ubw'imbaraga z'Imana ishobora byose. Ni igihe gito gukodesha bikagira iherezo. Mushake parikingi hano harimo n'iyawe. Nitwa Bonera nyuma. Ntewe ishema no guhanga uyu munsi. Ndashima Imana. Naje no kuko umukozi w'Imana. Nabo munda kugenda. Genda hakeya. Kuko ngenda umwami Yesu yambwiye. Kandi kuko yambwiye uyu munsi ndaza kuvuga n'ubuzima bwawe. Ndaza gukorera mu mavuta ye. Ndaza gukorera mu mavuta ye. Kugira ngo indwara yawe ikire mu izina rya Yesu. Ndaza gukorera mu mavuta ye. Yahawe n'umwami Yesu Kristo. Kugira ngo Imana ihindure amateka y'ubuzima bwawe. Igushyira ku kindi cyerekezo. Nta muntu uri bugendane uburwayi bwe. Amen. Motivation ya nta muntu uri bugendane uburwayi bwe. Nta muntu uri bugendane inzara ye. Hano akazu k'abadayimoni kagiye gushya. Nazanye n'umukozi w'Imana ukomeye. Impamvu akomeye ko Kristo yamugize ukomeye. Haleluya. Ni umuvugabutumwa udasanzwe. Ni umuvugabutumwa udasanzwe. Ndewe shema no kuba namwita umwana wanjye. Amen. Nubwo ari umwana munyemerwa amahirwe yivuge. Amen. Kuko ni umukozi w'Imana ukomeye. Imana yamagaye mu gihe nk'iki. Samwe biganza dusubizanye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tuvuge cyane wa Bwana. Nitwa Ejide Utungirehe. Ejide Utungirehe. Amazina yanjye Kristo. Yesu. Nishema no gendana n'umubyeyi. Umubyeyi wanjye kandi ndadi mwiza Imana yamabwiye ndamusiga. Ndanezerewe kubwe. Ndanezerewe kubwe. Ndanezerewe Dutere. God bless you. Nari umugisha mwinshi. Komera Imana amashyi cyane kuko Yeah.
Imana ibahe umugisha mwinshi. Komera Imana mu mashyi menshi cyane. Komera Imana mu mashyi menshi cyane. Mwami wanje Yesu uri ngabirira ugosi imbere n'ibishingikangwa na Satani ugosi imbere n'ibishingikangwa na Satani wanje Mwami wanje Yesu uri ngabirira ugosi imbere n'inyuma n'ibishingikangwa na Satani ugosi imbere turacyakomeje iteraniro. Ni ukuri Kristo umwana w'Imana watugiriye neza uyu munsi witeka, wadutekeye inkono ihabanye n'izindi nkono wadutekeye uyu munsi. Ni uko rero komeza gutaramana natwe, uhagarare na pasiteri uyoboye iyi gahunda, witeka ajya kubaho nyir'ingabo n'abandi bose bagiye gutambuka, kandi waduhaye isezerano ryiza ry'uko nta muntu uri bugenda uko yaje. Ni uko rero turatuje, komeza utembere, tubyatuye mu izina rya Yesu. Reka dukomere Imana amashyi cyane. Ubwo ari Imana reka tuyikomere amashyi cyane. Twese tuvuge ngo amen. Uyu mugoroba ni umugoroba udasanzwe, kandi uyu mugoroba ni umugoroba umuntu wese uri maso ari bwakira imigisha y'indangara. Uyu munsi waranga hari umuntu uri maso wakwicara ku ntebe yawe. Uyu munsi ntufite aho wicara, ariko hari indangare ushobora kuba ugiye gusimbura kuri uyu mugoroba. Ndashaka kubona ineza yawe kuko ndi maso, niteguye kumva icyo uvugana n'ubuzima bwanjye. Dore byari binduhije, dore byari bingoye, nari kuzi uko mbigenza, narashakishije sinabona, ariko uri Imana itakibura uko ibigenza. Nje imbere yawe ndi maso, ndindiriye icyo uvugana n'ubuzima bwanjye. Haleluya. Samara moko dereza Imana icyubahiro. Ndumva hari ikintu Imana igiye gukora, hari ibintu ndimo kumva. Iyo ndwara wazanye ntabwo yisubirayo, uko waraye siko iburaye, iminsi mibi umazemo ntabwo ariko biri bikubere. Hari ikintu Imana igiye gukora. Haleluya. Abashize tujya ngo haleluya. Bakira prophète bonheur mu izina rya Yesu. Genda mushimire ube maso, hari ikintu Imana igiye gukora. Jewe ndimo ndabyumva. Ese ubundi Imana ikoresha ntabwo umurozi akatubwira karoze rimwe. Imana yarambwiye ngo hari abantu bagiye barogwa kandi bakarogwa nabo babana, kubera yuko baberetse ko ari inshuti magara ntibamenye ko aribo babaroze. Imana yavuganye nawe irambwira ngo uyu munsi yaza kubwishyura uwo mugenda n'uwo ari we. Hari abantu benshi ubuzima bwabo bwangijwe n'inshuti zabo, ariko ntibamenye ko aribo nyirabayazana. Bibiliya ari kubabaho.
basa nabo bavukana, abo babana, abo baturanye, inshuti magara, abo nibo ba nyirabayazana. Ariko Imana yavuganye nanjye ngo umuntu b'amaso igiye kumwereka. Ababishe baruke, abirebye bagira ishingiro, bere n'umaha narasiga mere foreka. Umuntu wese ubuzima bwe bwongeye gukomera nk'uko bwari bumeze kubw'icyubahiro cyawe. Tukuzamuye amaboko yacu, turaguhimbaje Imana mu izina rya Yesu. Amen. Haguruka ku maguru yawe, haguruka ku maguru yawe. Data mwiza, mu izina rya Yesu Kristo, uyu mugoroba twaje mwami kwiriba mwami, twaje kuvoma kuri uyu mugoroba. Ndasenze kugira ngo Kristo mwiza utwuzuze imbaraga zawe, duhere izo mbaraga zo kongera kugukunda mwami. Twafashe igihe kinini twitotomba mwami, ndetse twafashe igihe kiri mwami Imana tuvuga ko utabashije mwami. Twaritotombye pe, twaritotombye ku rwego rukomeye, ariko turaciye bugufi mwami, kugira ngo imbabazi zibe ku buzima bwacu, kugira ngo wongere ukorere natwe mwami. Nk'uko imarakazi yagizwe no gushaka amazi yo kunywa, natwe mwami imitima yacu imiragizwe no gushaka ubugingo, imiragizwe no gushaka gukora kwawe. Ngaho nyemera gukora kubanza ku buzima bwawe wese mwami. Twakira imbaraga nshya mwami, twakira ubutsinzi, twakira imbaraga mwami. Amaso yacu ahumuke, amatwi yacu mwami atangire yumve, mu izina rya Yesu Kristo. Dutangire tugendere mu mbaraga n'ubushobozi bwawe bwinshi. Iwa yawe uri Imana nyamana, uri Imana yacu. Ababyeyi twarakubonye, ababyeyi twarakubonye, abapapa twarakubonye, abasore twarakubonye, itorero twarakubonye mwami, twarakubonye. Dufite impamvu nyinshi zo kuvuga ko twakubonye mwami. Abarozi baturoze twarakubonye, ababyeyi batwanze twarakubonye, abagore batwanze twarakubonye mwami, abagore batwanze twarakubonye. Mu izina rya Yesu Kristo baye mu ruhande rwacu. Akira amashimwe yose, akira amashimwe yose, akira amashimwe yose, akira amashimwe yose, akira amashimwe yose mwami. Turagushimira ko turi amahoro mwami. Turwaye twarakubonye, turi bazima turakubona, tugenda turakubona, turyamye turakubona, turya turakubona, muri byose turakubona. Turakubona Yesu. Zamura amaboko yawe, zamura amaboko yawe umushimire, mubwire n'amagambo yawe uburyo ari mwiza, mubwire uburyo yabanye nawe mu izina rya Yesu Kristo. Mu bicuku by'ijoro yabanye nawe. Mukubura umugabo yakubereye umugabo, mukubura umugore yakubereye byose, mukubura hepfo na ruguru yakubereye Imana yo kwizerwa. Nta wundi uhwanye nawe. Yitwa yawe, yitwa Imana nzima, yitwa ukiranuka. Ahari kurira kwarakurariye, ariko mu gitondo impundu zaravuze. Uyu munsi bavuga impundu z'Imana, bavuga gukomera kw'Imana, bavuga ubutsinzi bw'Imana. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Mwami tugiye kugukurira ubwatsi nk'ikimenyetso cy'uko tugushimira. Uzagira mu mashimwe y'abana bawe, ugira amashimwe y'abana bawe. hanyuma uze kuza kuba maso mu izina rya Yesu. Kuko Imana iri hano kugira ngo ivuguruze ndetse iteshe agaciro iyo migambi yose ya buri cyenda gatanu yica imigambi yicagura kugira ngo zidasoza adasoza iyo mirimo. Nkoreraho gatoya, ntabwo ari kubwiriza, ariko ubwo ngube maso. Imana yibaswe. Imana nshyirira hose turambye gakeye Imana, hanyuma dutanga umwanya twumve icyo Imana ituganiriza mu izina rya Yesu. Sinari nzi ko
wangirira neza utya sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko wangirira neza utya wangirira neza utya warakoze Yesu sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko wangirira neza utya wangirira neza utya warakoze Yesu ai sinari nzi ko wampagumakiza sinari nzi ko wangirira gutya sinari nzi ko wangirira neza utya wangirira neza utya warakoze Yesu sinari nzi ko wangirira neza sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko sinari nzi ko wangirira neza utya wangirira neza utya warakoze Yesu sinari nzi ko sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko wangirira neza utya wangirira neza utya warakoze ai sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko wangirira neza utya wangirira neza utya warakoze Yesu sinari nzi ko wangirira neza utya sinari nzi ko wangirira neza sinari nzi ko wangirira neza utya wangirira neza utya warakoze uri Mana uri Mana
abashumba ariko mumfashe nubaha amavuta y'abashumba ariko kamumwirire mfashe kwanura ubwire ngo imigambi ubwire ngo mumwirire ariko mfasha guhanura ubuhanuzi bukomeye cyane ntabwo abikora mumwirire ngo umuvumo w'ubusa ntabwo uzagufata twebwe twagawe mu bisekuru kugira ngo ibisekuru bashaka kuvuga aka kantu ni kamwe ngo mukumva mutuje hanyuma tukajya dutanga mikoro reka mbabwire iyakuvanya kwa so biri ku nzira najya ko nzamurerera icyo Imana yamumpereye iyagukurije ubusinganzwi ikakuvana hepfo iriya ahantu hanyerera ahantu hadamu kidakurwa hatari ubuzima yarangiza ikagusiga amadisi ubukobwa bwawe ntutwarire inda iwanyu wanazijya gutuma hano mu mugongo yagondaga y'umusore ikakurinda urumogi ikakurinda tunuri ikakurinda muritura ikakurinda umumarashi ntaho yagira cyari Hallelujah. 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 Hallelujah kandi. Ndashima Imana cyane. Ndashima umwami Imana cyane. Ndashima Imana yamaye amahirwe ikantoranya kugira ngo uyu munsi inkoreshe ku banyacyubahiro mwamwe abantu badasanzwe. Ndashimira umushumba, ndashimira n'abayobozi b'itorero mwangira ikizere ngo tuganire ijambo ry'Imana, ndetse kandi nawe ndagushimira. Impamvu ngushimira nuko wumviye umwuka w'Imana warangiza ukaza ahahera h'Imana. Uyu mwami waje gushaka ntabwo rwose araza kugutetereza, waje gushaka umwami ukomeye, waje guhura n'Imana nyamana. Haleluya. Yitwa data, yitwa papa, ushobora byose. Mu izina rya nde rya Yesu. Nitwa Bonera nyumva ndi umusore twaturutse i Kigali. Kuza byari bigoye ariko twagombaga kuza kuko kuko twaraye amakesha no kuza i Kigali. Kuva i Kigali kugera hano byari bikomeye. Ikindi kugira ngo mwumve ko uyu munsi ari special kandi ari umunsi udasanzwe, nuko uyu munsi nibwo hatangiye kuzamurwa ibiciro by'ingendo byazamutse uyu munsi. Impamvu byazamutse uyu munsi nuko Imana tuzamuriye gukora igikomeye. Kuko yatuzaniye kuri uyu musozi gukora ibikomeye, niyo mpamvu habanje ibikomeye. Kuko Imana yemeye ko uyu munsi tuza kandi tutangaha, niyo mpamvu imbaraga z'umwijima zatatse nimugoroba umushumba kugira ngo tutabasha kugira ahangaha uyu munsi. Ariko imbaraga z'umwijima zagize gute? Zaratsinzwe. Turahari. Bwameze ngo turahari. Mu izina rya Yesu. Uyu munsi ngiye kuganira nawe ijambo ry'Imana ritoya. Nindangiza nguhanurire pe mu izina rya Yesu. Nindangiza nguhanurire pe ongera ngo pe mu izina rya Yesu. Ndakorana n'abantu
n'abantu biteguye. Haleluya. Ndakorana n'abantu biteguye kuri uyu mugoroba, kuko ndumva imbaraga z'Imana, ndumva ubutabazi bw'Imana, ndumva amavuta ahantu. Mushumba, ndagushimira umurimo mugari wakoze aha hantu. Nge na Ejide twari turimo turaganira hari ibintu tutaherukaga. I Kigali twarapfuye, twarashize, twaratagangaye i Kigali, turya amafiriti, bambara neza, ariko kubona imbaraga z'Imana mu rusengero, abantu batangira kuzura Mwuka Wera, buri wese agatangira kuvuga mu ndimi, bisa n'ibyacitse mu mujyi wa Kigali. Ariko ahangaha izo mbaraga z'Imana zirahari, zirimo zirakora. Kandi Umwuka w'Imana yambwiye ngo agiye gusuka kandi umwuka wayo ku bantu benshi ahangaha mu izina rya Yesu Kristo. Umwuka w'Imana agiye guhanga ku bantu be, bagiye bahanura mu mbaraga z'Imana ishobora byose mu izina rya Yesu Kristo. Hari abantu amateka y'ubuzima bwabo agiye guhinduka kubera gukoreshwa n'Imana. Imbaraga z'Imana ziri ahantu, imbaraga z'Imana ziri ahantu. Abadayimoni bagiye kujya bapfira ahangaha. Uyu musozi ntabwo nkuzi, nibo bwa mbere ngeze ahangaha, ariko uyu musozi watwawe n'imbaraga z'abadayimoni, imbaraga z'abarangi, imbaraga z'abarozi, imbaraga z'abatwezi, ariko izo mbaraga nazikira ahantu. Hari imbaraga z'Imana ishobora byose, hari imbaraga z'Imana ishobora byose, hari imbaraga zibiri izindi mbaraga, hari imbaraga zibiri izindi mbaraga. Izo mbaraga z'Imana zirimo zirakora aha hantu mu izina rya Yesu. Aha hantu hari ubutabazi bw'Imana, ahantu hari ubutabazi bw'Imana. Wajurira ntabwo uri busubize amarira yawe, never and never. Urimo uraboroga ntabwo uri busubize kuboroga. Ese isoni zaragukoze, zagize neza, Imana igiye kugukuraho isoni, igiye kugukuraho ikimwaro mu izina rya Yesu. Ibyakozwe n'intumwa 5:29. Haguruka. Ijambo ry'Imana ryo kubahwa. Haguruka tusome ijambo ry'Imana duhagaze. Ijambo ry'Imana rikwiye kubahwa na buri muntu wese. Ubwo ni byavuze ko urangije ubaho. Buri wese haguruka mu izina rya Yesu. Nari gusabye ko buri wese haguruka kugira ngo tusome ijambo ry'Imana. 5:29. Hagira udusomera. Usome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 5 umurongo wa 29. Barabasubiza bati ibinkwiriye ni ukumvira Imana kuruta abantu. Ibikwiriye ni ukumvira Imana kuruta abantu. Sinukujya kuri 41. Some umurongo wa 41. Uravuze ngo ziva imbere y'abanyarukiko zinejejwe nuko zemerewe gukorwa n'isoni bazihora ibyo zina. Amina. Yohana 15:7. Nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Amen. Nishane ubwoko bw'Imana mu izina rya Yesu. Haleluya. Ubwoko bw'Imana, haleluya. Petero n'izindi ntumwa, haleluya. Abantu bo muri Methodiste Libre uyu munsi, haleluya. Abateranye uyu munsi, abana b'Imana isumba byose, abaguzwe amaraso y'igiciro cyinshi, abitwa abana b'isumba byose, batenye kuri wa 6. Haleluya. Bahabwa andi makuru mashasha, bahabwa ubundi buzima bushasha, bahabwa ubuzima bwitwa kumvira Imana. Kumvira nde? Kumvira Imana. Urufunguzo rutwinjiza mu cyubahiro, mu gukomera, mu butabazi, ni ukumvira Imana.
ntabwo urufunguzo ari ubuhanuzi, ntabwo urufunguzo ari ukuririmba cyane, ntabwo urufunguzo ari ugusenga cyane, urufunguzo ni ugukiranuka. ni ukugira gute? Gukiranuka biguhesha kumvira Imana. Kumvira Imana bishira isoni, vuga ngo bishira isoni. Byamara gushira isoni bigafata umuntu nk'uyu nguyu bikamubwira uburyo bishira isoni agiye kurongorwa. Uruma gushira isoni, uruma gushira isoni, uruma gushira isoni, nawe bitangiye bishira isoni mu izina rya Yesu. Birangije bishira isoni, bishira isoni birangije bimwemerera gushakwa mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana, Imana irambwiye ngo ikuvanye hahandi bari barakurogeye bavuga ngo nta kintu uzigera wimarira, ngo nta nubwo uzigera uri umugore, ariko imbaraga z'Imana ishobora byose kubera kumvira Imana, kubera kumvira Imana, gukorera Imana, kubera gushaka Imana ihoraho isumba byose. Urayishaka mu gitondo, urayishaka ku manywa, urayishaka nimugoroba, ukiranuka, wanze kwiyandurisha ibyo kurya by'ahandi. Ndabona Imana imbwira ngo mbere y'uko uyu mwaka urangira urabaye we. Kugira ngo mbe ko ari imbaraga z'Imana ziri ahantu, umwuka w'Imana aka kanya ntabwo ari ejo, none irambwiye ngo igeze mu nda yawe. Aka kanya ntabwo ari ejo, none igeze mu nda yawe. Harimo ikintu cyitwa uburibwe, wagira ngo harimo insenda, wagira ngo harimo iki? Insenda. Ariko aka kanya mu izina rya Yesu Kristo ndatura ubuzima muri wowe, urakize. Amen. Ndabona barakuzinze barangije bareza mu nda ikintu cyitwa ibibyimba. Ndabona ibibyimba bigera kuri 3. Ndabona ikibyimba hano, ndabona ikindi hano, ndabona n'ikindi hano, ariko ndabona imbaraga z'Imana zimbwira ngo zirabimenye. Imana irambwiye ngo kuba gukiranuka, Imana ikugara ubutaka bwawe bagutwaye. Ndabona baragutwaye ubutaka, barangije baramutwara, ariko imbaraga z'Imana nonaha zirambwiye ngo zikubone utabasha kuburana, zirabugaruye. Iyo yonyine Mana yo kwizerwa. Nubwo nabonye uri murazina, ngiye mu kirere cy'umwuka ndabona ikintu cyitwa amaguru hano mu mavi. Yego kirahari, kirahari. Ahantu hari Imana, ahantu hari Imana, ahantu hari Imana. Vuga ye, vuga ye Yesu. None aka kanya ndategetse kora ibyo utakoraga ku mavi yawe, kora ibyo utakoraga, kora ibyo utakoraga. Mu kubyina kwawe Imana yamwe bigaruye ikintu cyitwa ubucuruzi kuri wowe. Kubera kubyina gusa Imana yamwe bigaruye ikintu cyitwa ubucuruzi kuri wowe. Haleluya. Iyo haleluya uteye Imana yamwe ikintu cyitwa kubona. Haleluya. Imana yamwe
hari ikintu cyitwa kubona none mu izina rya Yesu. Ayo ntabwo abashaka kubona, ntabwo aribaga neza muri Bibiliya. Soma muri Bibiliya, fata Bibiliya mu izina rya Yesu, fata Bibiliya mu izina rya Yesu. Iyo yonyine ni Imana yo kwizerwa, nta yindi. Iyo yonyine Mana yo kwizerwa. Soma. Ariko se ko nagwaye usoma bite? Soma hano. Byagufashe bite? None mu izina rya Yesu Kristo ndategetse wa maso we tangira kubona mu izina rya Yesu Kristo. Wambaraga za nyabingiwe, wambaraga z'abadayimoni we, zafasha aya maso none ndafunguye, none ndafunguye mu izina rya Yesu. Tangira kubona, tangira kubona, tangira kubona, tangira kubona mu izina rya Yesu. Amen. hariho umugabo hari umugabo w'ikirema, ariko gukoma amashyi bizabananiye. Hari umugabo w'ikirema. Soma mama. hariho ikigoyi. Ikigoyi? Oya, tansiyo hariya. Ndaza gukora nawe nyuma icara mu izina rya Yesu. Ariko nibura hari icyo mubonye biraza gushoboka mu izina rya nde rya Yesu. ndareba. Urimo urareba? Yego, aho ni sawa cyane. Ngo Petero n'izindi ntumwa yego ngo barangije bafata decision, bafata icyemezo cyitwa gukiranuka. Bahitamo kuvuga ngo tugomba kuzumvira Imana yacu, Imana yera. Hari abantu bakubwiye ngo wumvire, hari abantu babo ngo ugende uko bashaka, ariko imbaraga z'Imana zewe ngo tangira kumvira Imana mu izina rya Yesu. No mu busaza bwanyu muzarushaho gukomera, muzarushaho guhabwa imbaraga. Imana irambwe gukongere iminsi yo kubaho mama. Ndabona ikintu cyitwa ubwoba bwinshi cyane, ni byose ibyo. Ubwoba bwinshi cyane buturuka ku mubiri bukubwira ngo birarangiye, ariko ndabona imbaraga z'Imana zibira ngo hari misiyo Imana itari yasoza ku buzima bwawe. Iyo misiyo yawigoye mu mwaka 98 irakubwira ngo uzapfa ukuze, abana bawe bose bagiye. Ntabwo ari ugutaha kw'abana, ahubwo bose bakoze amakwe, bose bahawe umugisha kubw'icyubahiro cy'Imana ishobora byose. Uko ndabona mu mwaka 80 ufite abana urera batari abawe. Kubw'icyo gikorwa Imana irambwiye ngo iguha ikintu cyitwa imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Wari umaze kugira ikibazo mu mugongo, none ndimo ndopera umugongo wawe, nzana imbaraga z'Imana muri wowe kugira ngo utangire ube muryerye, ube mushya nk'uko imbaraga z'Imana ziri. Ikindi Imana irambwiye ngo izibuye amatwi yawe. Uvuze ngo aha, sinzi impamvu ndi kujya mu buhanuzi cyane n'abavuga ijambo ry'Imana, ariko ndabona icyo kirere. Imana irambwiye ngo ifunguye amatwi yawe kugira ngo ujye wumva. Ikindi Imana irambwiye ngo uri inshuti yayo magara, ijye ishaka ku buzima bwawe ibikuganiriza wenyine. Uyu muntu ndamuzi, nta muntu umwe nzana usibye pasiteri, ne wenyine nzangaha, abandi simbazi. Ariko Imana mu ijuru irambwiye ngo ikuganiriza wowe ubwawe mu kintu cyitwa inzozi.
inzozi zawe ziri hatari, urareba kweli? oya amaso yo ni makeya ntareba neza. Ndavuga inzozi. Inzozi yo ntabwo nkunda kurota cyane bwinshi, Ariko iyo urose kaba kabaye. ahubwo nderekwa gusa. Uyu mubyeyi ni umuntu w'Imana ikomeye cyane, ndetse uyu mubyeyi nubwo mumubona muri izi mbaraga, ni umuntu Imana ifiteho gahunda iremereye cyane. Mbere y'uko mu mwaka wa 73 ikwita mama w'amahanga, mu mwaka 73 wahawe isezerano ryo kwitwa mama w'amahanga, urangiye utangira kugenda urera abana bagiye batanduye bw'imbaraga z'Imana ishobora byose, ubafata nta bushobozi, ari ukugira ngo aba bantu batoze inzira y'agakiza no gukunda Imana ishobora byose. Wari ufite ikintu cyitwa ibitero bituruka mu miryango, ndabona guterekera, ndabona ibintu by'abacwezi n'ibindi byose hakurya uriya byirukankaga bishaka kurwanya ubuzima bwawe, ariko ndabona icyubahiro cy'Imana ishobora byose, Imana iguhisha mu mababa yayo. Ubutunzi bwawe ubutanga mu nzu y'Imana no mu gukorera Imana. N'uyu munsi ufite ikibazo kubwira Imana ngo Mana, ndifuza ko iyi generasiyo ihari nubwo mbona bigoye, uzana ububyutsemo bwari buhari imbere. Imana irambwiye ngo yumvishe gusenga kwawe, niyo mpamvu yaje hano muri iyi karitsiye kugira ngo izane uyu murimo aha ngaha. Ndabona amarira menshi kuko hano habaye abantu bavangavanga babigenza kuri bakongera akabigenza kuriya. Sinari mari bavangavanga, ndabona urimo uraranga abantu b'Imana ko barimo barakora amakosa bidakwiriye. Urangije urasenga, umaze gusaba ngo Mana ndashaka ububyutse bwawe, uko abajene bangara maze ko abantu b'inzoga n'ibiki byose, ubusambanyi bwariyongereye, uburwayi bwariyongereye, imbaraga z'abazimu zirimo zirakora, ariko kuba gusenga kwawe Imana irakumvira, izana uyu murimo, irambenga iguhaye umugisha kuko amarira yawe no gusengera umurimo wayo. Jya kwicarira mama, kumvira Imana nibyo intumwa zahisemo. Ndagusaba guhitamo kumvira Imana. Nshuti y'umusaraba, ndagusaba kumvira Imana. Kumvira Imana bizana umugisha kurusha ibitambo byose watanga. Kumvira Imana bizana icyubahiro utahabwa n'umubyeyi, icyubahiro utahabwa n'inshuti, icyubahiro utahabwa n'amafaranga, icyubahiro utahabwa n'amashuri. Icyubahiro cy'Imana ishobora byose, icyo cyubahiro kiguhereza ijambo aho utari ukwiriye ijambo. Mu bwami bw'Imana niyo honyine nk'icyubahiro cy'Imana ishobora byose. Umuntu utazi gusoma aje akavuga Imana iravuze, umuntu utazi gusoma ngo Imana igize gute iravuze. Umuntu utarize agahagarara imbere y'abantu bize akababwira ngo imbaraga z'Imana zigenda gutya, zivuga gutya, nta masters afite, ntacyo afite, ahubwo afite Kristo muri we. Haleluya! Kubera kumvira Imana bizana gukoreshwa n'Imana ibikomeye mu izina rya Yesu. Kumvira Imana bihindura amateka y'umuryango. Kumvira Imana bikuvana inyatsi zose. Kumvira Imana bikuvana nyabingi zose, kuko wumvira Imana. Hahirwa abantu bumvira Imana. Intumwa ngo zitaba kumvira Imana. Impamvu zisaba kumvira Imana ni izihe? Hari ibitero, hari imbaraga zagira ngo bareke gukora uwo murimo, ariko barangije baravuga ngo twebwe tuza gukorera Imana. Muri gereza tuzakorera Imana. Twambaye gusa tuzakorera Imana. Twabuze cyo kwambara tuzakorera Imana. Tubyara tutabyara tuzakorera Imana. Kuko imbaraga zo kumvira Imana. Izi ntumwa zaratotejwe nk'uko nawe utotezwa, nk'uko nawe umuryango wagushizeho, abantu bakuvuyeho, bakwise ikigoryi, bakuze ko ntacyo uzimarira, bagize neza. Ayo matangazo batanze ntabwo ari Imana itanga. Imana ikwituhiriwe, ikwita umwana w'Imana ishobora byose. Kuba kumvira Imana, kumvira Imana bigera muri gereza. Haleluya! Umuntu bamushyize muri gereza, abafunze barayira kubera kumvira Imana, bakajya imvure, bagasenga, bakazamura ikibazo cy'Imana. Ngo Mana turakubona, Mana uri Imana yacu, uri ibyiringiro byacu, uri inkomezi yacu, ni wacu, uri papa ushobora byose. Kubera kugira gute? Kumvira Imana bibwira umupfumu ngo ntabwo nzapfa. Akavuga ngo
ngo urapfuye, ubavuga ngo ndiho, abavuga ngo ntacyo uzaba, ngo nzabaho mu izina rya Yesu. Kumvira Imana, kumvira Imana. Irindura amateka aho. Kumvira Imana bikugira umugabo utari ukwiye kuba umugabo. Kumvira Imana bikugira umubyeyi utari ukwiye kuba umubyeyi. Kumvira Imana bihindura kuba akazizi ukitwa umukozi w'Imana. Kumvira Imana, kumvira Imana, kumvira Imana bituma ukora icy'umumaro. Kumvira Imana ntabwo imbata y'iby'iyi si. Kumvira Imana ntabwo utwarwa n'amafaranga. Kumvira Imana utwarwa n'ijambo rya nyir'ijambo, ugenda na nyir'ijambo. Biragoye kubona umuntu mwiza nk'uyu nguyu inzobe gutya, ngwino twijyanire mama mu izina rya Yesu. Mama pasiteri, jya wiciraho umugabo warere ku mu izina rya Yesu. Jya wiciraho yicaye mu izina rye kugira ngo abazimu bapfe mu izina rya nde? Rya Yesu. Murabikunze? Mukomere Imana amashyi. Kumvira Imana bituma uyu mukobwa mwiza cyane yari afite urutonde rw'amatipi bamutereta, bafite n'agafaranga. Sinari mari bagutereta, ariko kuko Imana yije muri icyo kirere ndetse banariseriye cyane, ariko wagira mu nguko ukabona ni tapani, nta kirimo, ugasanga nta kintu kirimo. Wajya mu buryo bwo gusaba bw'Imana Imana ngo ma none se uriya mutipe no kwigura urukweto byananiye azavamo iki? Imana bwati uyu muntu arakomeye, uyu muntu azaba ukomeye, uyu muntu nuhambaye, uyu muntu ni bombo shokora, uyu muntu ni sweet monkeni, ni monamuro, ni bebizo. Imana yagwa ngo ukeneye umuntu uzagukubita, ukeneye umuntu uzagufasha gusenga. Uko ndabona uri muri aribwira Imana ngo Mana ndashaka umuntu uzamfasha kuzamura icyubahiro cyawe, ndashaka uzamfasha gukomeza gukura mu by'ubwami. Urangije Imana kubera kwisaba ibyo ngibyo ikuzanira umugabo umurebesheje isura ufati ni bombo shokora, ariko iyo ni 15 nta kigenda, ubuzima nta kigenda. Hari abandi batipe bari serious bize menshi kurushaho, bafite amafaranga ndetse no mu muryango bakunda, ariko imbaraga z'Imana ziri muri we, gukoreshwa n'Imana kuri muri we. Bavuga ngo nibura nzakunambaho, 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 nzakunambaho. Uraranje ngo babishaka batabishaka, babikunda batabikunda, nzagukunda. Iwacu nibabyanga nzaza twijyanire. Nzaza twijyanire, babikunda batabikunda nzaza twijyanire. Nubwo wabuze na bombo yo kuma genda yiguhereza, umuhereza bombo kirya gihe reka njyari ahantu. Ariko Imana we, Imana we. Intumwa zigira agaciro ngo zimaze gusohoka muri gereza ntabwo zacitse intege, zakomeje gukorera uyu mwami. Mu bibazo uhura nabyo byose wicika intege, komeza gukorera uyu mwami. Mu burwayi bwawe ukorera uyu mwami. Abantu bakwanga gukorera uyu mwami. Ntabwo bavuze ngo tuvuye muri gereza ngo reka tujye kwihisha, bakomeje gukorera uyu mwami. Barangije babarebye navuga ati aba bavandimwe ko bongeye bakajya mu bantu kujya kuvuga ubutumwa biragenda gute? Ngo bigira inama zo kubica. Inama zo kukwica ntabwo zahama, inama zo kukwica ntabwo zizahama. Narimvuze ni inama zo kukwica ntabwo zizahama mu izina rya Yesu Kristo. Barangije ngo batinyishwa n'imbaraga z'Imana yabahamagaye. Nimugira icyo mubakoraho, aba bantu babari inyuma ntabwo muza kubakira. Barangije bigira inama ngo abantu bari bo bihamagaye mubareke n'ibyabo ntabwo bizigere biramba, ariko niba Imana ariyo yabahamagaye icyo mwakora cyose ntabwo muzababasha, kuko Imana yabahamagaye nawe uzababasha. Ntabwo urabyumva Pastor? Imana irambwiye ngo hari intambara urimo urarwana ahangaha z'abantu bashaka kukuvana ahangaha, ariko kuko Imana yaguhamagaye barwane mu gitondo, barwanire mu mazi, barwanire ku zuba, ntibazakubasha. Birababaje kugira ku rwego abitwa abakozi b'Imana bajya mu bapfumu.
bajya mu bapfumu ngo kugira ngo baze gukubitisha inkuba umuntu w'Imana, ngo baze kumuteza ibyago. Bagiye mu nzego navuze, bagerayo biranga. Batanga amafaranga apfa ubusa. Batanga amafaranga bipfa ubusa. Ndetse bimaze bikomeje gupfa ubusa, bazana hano bapandisha ahangaha biranga. Nyiraho hari icyubero akugomba, kuko hari icyo Imana yagushyizeho urimo urakora mu gihe cyawe. Ariko nkunda Yesu. Barangije byanze bajya mu bapfumu. Ariko mbere yo kujya mu bapfumu bashatse abantu bazajya bahereza amafaranga ngo baze kugusebya. Abakristo bakaza kubabwira ngo pasiteri wanyu akora n'imyuka mibi, ngo pasiteri ngo afite inzoka mu rugo, ngo pasiteri ngo azabatangamo ibitambo. Hari abantu babyumvise, hano hari abantu babyumvise, babwira abanyamirimo ngo mureke gukora umurimo, ngo mureke gukora umurimo, kuko ngibyo murakora ntabwo muzigera mwemerwa. Ariko Imana irambwiye ngo buri muntu wese waje ahangaha akihuza n'aya mavuta, ubuzima bwarahindutse. Hari abantu bari barwaye imvunja mu mujyi Rwamagana, ni ingorane. Hari abantu bari barwaye amavunja mu mujyi Rwamagana, ariko ko kwihuza n'amavuta batakirwara izo mvunja. Hari abantu bararaga bumva ari bibashika, ariko kwihuza n'amavuta imbaraga z'Imana zaje ku buzima bwabo nta bikibashika. Hari abantu baje batacyumva ijwi ry'Imana. Wararyumvaga se? Ihagararo twumve se. Warabyumvaga niba bari barakuzimije? Ntabwo yaryumvaga. Ariko muri Misiri biravuga ngo ri iravuze mu izina ryande rya Yesu Kristo. Abana amaso yabo yarafungutse. Abandi abana basuye mu mashuri, abandi barimo barahinga bigakunda. Hari abo bari baribye inka zabo zagarutse kubera icyubero cy'Imana ishobora byose. Ko kwihuza n'uyu mubyeyi, kuko ari mu gihe cyiwe, kuko ari mu gihe cyiwe. Azabakira amashuri ahangaha, azabakira ibigo nderabuzima ahangaha kubw'imbaraga z'Imana ishobora byose. Ndetse anafite gahunda yo kubakira abakene. Ibyo ndi kuvuga ni ukuri, si ukuri? Cyumweru dusoje amateraniro twabivuzeho. Ibyo bivuga mu kuri. Usibye kuntumira nta kindi twavuganye. Usibye kuntumira nanga sinari mazi. Amavuta turafite, twayahawe n'Imana kubw'imbaraga z'Imana ishobora byose. Imana irambwiye ngo Rwamagana bagiye kumenya ko muri sahari, ngo kandi ugiye kuzamuka cyane, ugiye gukura cyane. Imana irambwiye ngo izanye abakomeye nk'uko yabikubwiye, izanye abakomeye, izanye abakomeye, izanye abakomeye. Imana irambwiye ngo ikomeje abantu bawe. Haguruka di, haguruka di, haguruka, haguruka, haguruka. Imana yagukomeje. Irambwiye ngo amarira nashire mu izina rya Yesu Kristo. Imana irambwiye ngo amagambo wumvise Imana yateje agaciro, uyu mwanya Imana irakudugije irakuzamuye mu izina rya Yesu. Igwaye icyubahiro, igwaye icyubahiro, icyubahiro. Imana irambwiye ngo amarira urimo urarira Imana yavanyeho. Ko Imana imwe igwaye urubyaro, ko Imana imwe igwaye urubyaro, Imana imwe igwaye urubyaro, iguhaye urubyaro kandi uzabyara zahabu. Impamvu uzabyara zahabu ni iyihe? Ndabona urira cyane, uboroga cyane, usengera uyu murimo, usenga. Ndabona barakwise amazina bashaka yose,
ndetse banagushingira pasiteri, barifata bagushingira pasiteri. Ariko imbaraga z'Imana zirambwiye ngo Imana wakoreye niyo yonyine igiye kukuzamura. Igihe cyarageze ibaza impamvu waje muri ibi bintu kubera amagambo, ariko imbaraga z'Imana zirambwiye ngo ayo magambo yavuze Imana irayahinduye, ikugize udasanzwe mu izina rya Yesu. Kubera imbaraga z'Imana, Imana igeze mu nda hano ku gice cyo hepfo hano hasi, Imana yamwe ngivanyemo kuva kudakama kwa gutuza ku badayimoni bo kukurwanya ngo udakora umurimo w'Imana. Imana yamubwira byirukanye, irabisohoye. Kuri imbaraga z'Imana ishobora byose. Ikindi Imana irambwiye ngo igeze mu gahanga kawe, iguhaye mu buzima. Kuri imbaraga z'Imana ishobora byose. Data arambwiye ngo ageze mu mugongo wawe. Ageze mu mugongo wawe none ahangaha akoze operation, aguhaye ubuzima, aguhaye amagara mazima, aguhaye gukomera, aguhaye icyubahiro mu izina ryande rya Yesu. Ikindi ugiye kujya ubona n'isazi, kuko ndabona ugira ifu ry'abadayimoni. Abantu baza hano bavuye mu bapfumu bafite utuntu ahangaha, kagiye kubabaho akanyu. Akazu k'abadayimoni karahiye. Akazu k'abadayimoni karahiye. Ubutarize zanaguhagurutsa, numenye ko ndi buze ntuzagaruke, kuko ningaruka wabikoze nzaguhagurutsa. Kandi ntabwo nzaguhagurutsa gusa uzaba urimo urashya utitira nk'uko urimo uratitira n'ubu ngubu. Ndabona abantu barimo baratitira. Aha ntabwo ari ahantu ho gukoreshwa ibyo ngibyo. Ngo maze nimuguma muri nge rero, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Nimuguma muri nge, amagambo y'Imana ishobora byose akaguma muri mwe. Abantu bagumye ku modoka, abantu bagumye ku miryango, abantu bagumye kwifatika, ariko nituguma ku Mana ishobora byose, tukayigirira icyizere. Imana yonyine, apana ubuhanuzi. Imana iri hejuru y'ubuhanuzi, Imana iri hejuru y'ubutunzi, Imana iri hejuru y'abakomeye. Nituyigirira icyizere y'ubwayo yonyine, icyo tuzasaba cyose duhawe imbaraga zo kukibona mu izina rya Yesu. Ndabona etaje, yabyutse ayisaba Imana mu gitondo. Etaje. Ndabona etaje kuri wowe, ariko umwuka w'Imana akambwira ngo amafaranga Imana igiye kuguhereza ntazatuma usubira inyuma. Nubwo urimo urasaba etaje, mu mufuka hameze nabi, haratobotse. Iyi Mana nta soni igira. Unyihangane rwose, niba mwoza amakosa mbabarire, ariko Imana yamwe ngo nta kintu pe, ariko Imana yamwe ngo igiye guhereza amafaranga. Ndabona ufite business eshatu ku rupapuro, ariko zose ntabwo zikora. Ndabona muri business ufite harimo yitwa ubuhinzi n'ubworozi, ntabwo ifite imbaraga iyo ngiyo muri wowe. Ariko ndabona business y'ubucuruzi kuri wowe, Imana igiye kuzamura muri wowe. Ariko abantu bane bajye bafashwa.
none se abipanga twari turi kumwe, abisengera twari turi kumwe, abisengera twari kumwe. Ndabona Imana imbwira ngo business yitwa gucuruza iguhuje nabyo, nubwo intoki zawe zacitse, intoki zawe zaracitse. Wigeze kuba ariko ubu ntabwo uri. Wigeze kugira ikintu cyitwa icyubahiro muri iyi Rwamagana, ariko data niwe wakubabaje kandi niwe uje gukomora. Unyihangane mu bwinshi Imana imbwiye, iramwe ngo shaka ikintu ukora cy'ingenzi muri iyi nzu y'Imana. Imana ikora ibyawe. Ntabwo Imana ivuze ngo utange amafaranga, ushaka ikintu ukora muri iyi nzu y'Imana. Umurimo ukora mu nzu y'Imana, Imana ikora ibyawe. Kugira ngo ubyumve neza reka mbikubwire. 2:5 Imana yarubise 2:5 2:5 mbere yaho gato ntabwo wari wibere kwa Nusa kwa Makiyeri. Yego, mbere yaho gato ariko byari ingorane, bigoranye. Ukimara kubatizwa Imana yavuye ngo izakugira umukozi wayo. Ntabwo nari mari, iravuga ngo nzakugira umukozi w'Imana ukomeye. Urugo mu bantu babatijwe Buhanuzi uhita bumanuka, abantu batangira kuvuga imbaraga z'Imana kuri we zigiye gukora ku buzima bwawe. Ukimara kubatizwa ntabwo byasabye igihe. Ukimara kwinjira mu bintu by'Imana, kuko hari ibyo wagombaga kurekura, watangiye kubona ibintu bigenda gake gake, gahoro. Ubuzima bugenda uko bugenda kuriya. Ariko imbaraga z'Imana, Imana yamwe ngo igiye kukuzamura. Ariko kukuzamura bigomba guhera mu gukorera Imana, mu cyubahiro cy'Imana ishobora byose. Ndabona umuvuga butumwa mwiza. Ikindi Imana imbwiye, ndabona ugira ikintu cyitwa impuhwe nyinshi. Ugomba kuza kubikora mu nzu y'Imana. Igihe cyose ntagiye wigeze ushaka kurya wenyine, ufite n'igihumbi, hari umuntu ushonje wakimuka burara. Imana yamwe ngo ngwino ukora umurimo wa data nawe kuzamure. Agiye guha business kugira ngo mve ko ndi mu mwuka w'Imana. Ni business ambukiranya imipaka, mu Kinyarwanda bikoresha business mpuzamahanga. Ntabwo ari yo mu Rwanda gusa, uzajya hanze ugaruke ukore business mu izina rya Yesu, ugende kuvuga ubutumwa. Uvuga ubutumwa ujye no hanze ujye kurangura, uvuga ubutumwa ujye hanze no kurangura. Ndabona icyubahiro cy'Imana kubera kuvuga ubutumwa, kubera uzatabarirwa. Hari umuntu ufite business uzahagararira mu Rwanda kubera ko avuga ijambo ry'Imana. Amen. Ayo makuru usanzwe uyafite, aravuze ngo arayazi cyane. Hari umuntu kubw'imbaraga z'Imana ishobora byose uzabwiriza ubutumwa, ufite business ikomeye utanatekereza wowe. Nangiza abona inyenyeri ya buryo yaka, azavuga ati ndashaka kujya kumubagarira mu Rwanda, ukajya ucuruza, agushakira ahantu, akahishyura, aguhereza ibintu, ukajya umuhereza amafaranga yiwe y'ibijyanye n'ikiranguzo, inyungu ikaba yawe. Kuko nakari Imana ifukuye kubw'imbaraga z'Imana ishobora byose. Ariko birasaba gukorera uyu mwami mu izina rya Yesu. Gukorera uyu mwami mu izina rya Yesu. Papa, uri umukire cyane, za vewe tuzazitunga, ama etaje uzayatunga, vewe n'akamodoka kari gasanzwe. Ejo hazaza hawe karasanzwe ni nka ka 10. Kuko Imana igiye kugira umuntu ukomeye, imbaraga z'Imana ishobora byose. Ikindi kambwira ngo ari amavuta n'uyahunga uzabunza umugisha wawe. Genda umuhobere, genda umuhobere, genda umuhobere, genda umuhobere mu izina rya Yesu.
kurongora byashoboka, kurongorwa byashoboka, byashobora kurongorwa, oya, byakunda, byakwemera, abasa amarira yawe urabona waseka wowe, amarira yawe waseka, wakwishima. Imana yamwe ngo igiye guhereza umugabo w'icyubahiro. Ntabwo ari hano Rwamagana, ntabwo ari hano Rwamagana, igiye kumuvana za Kigali ze kugushakisha, aje gushaka wowe, aje gushakisha wowe. Ikindi Imana ikambwira ngo igiye kurushaho gukora ku maso yawe, ariko ukurushaho gukora ku maso yawe uzarushaho guca bugufi no gutinya Imana. Abahanuzi benshi ntabwo bakizwa, wari ubizi ko bagira impano badakizwa, babivangavanga, baca kwa Olivier, bagaca kwa Jean Paul no kwa Pierre, kandi mu kanya bakaza bagahanura. Imana yamwe ngo uzaba umuhanuzi ukijijwe, sibyo? Kuko iguhaye imbaraga zidasanzwe, kuko imbaraga z'Imana ishobora byose. Data agiye gukubakira urugo rw'umunyenga, rwo ruzajya gutetesha mu izina rya Yesu. Imana ni gukubita, ntuzabamagara abantu banga baza kugufasha, sibyo? Akapucuri inchwe Imana imwe gutora ikiri muto warangiza ukanga wowe. Imana irambwiye ngo yikorere, nubwo hari impamvu zizatuma utayikorera, ariko hari impamvu zirenze ibihumbi zatuma ukorera Imana. Kuba uriho uyu munsi n'imbaraga z'Imana. Reka ngufashe gakeya. Turi kuwa gatandatu, kuwa gatatu ari kuba bapfuye, ariko imbaraga z'Imana zirakuzura, ndetse nubwo uzapfa vuba, kuko muri ndabonamo kudapfa, kuko Yesu yakuzuye. Data arashaka kugukoresha. Ukora iki mo hano? Usengera he? Hano se hagutwara iki? Uziko buri muntu nafate iminota ibiri asenga Imana, avuge ngo Mana, hari igihe namaze numvira abantu n'ibyagira icyo bimarira, ariko mu mutima wo kukumvira kugira ngo umpindurire ubuzima, fata iminota ibiri usenga Imana. Hari abantu barambaraye, abandi babagenda hejuru kugira ngo babashe kubaho cyangwa baramuke. Fata iminota ibiri usenga Imana, uvuge ngo Mana, ni wowe nkeneye kumvira wenyine, kugira ngo mpabwe umugisha nawe, kugira ngo mbone neza yawe. Fata iminota ibiri usenga Imana, yibwira ngo ni wowe nkeneye wenyine mu buzima bwanjye. Nabanye n'abantu ndabizera barampinduka, barampemukira, ariko Imana idahemuka. Ndagira ngo wapfukama, wahagarara, gira position ufata. Imana aho wicaye, aho uhagaze aho, kiri kintu ubwira Imana, uvuge ngo Mana, ndashaka kugukoraho, nkabona gukora kwawe ku buzima bwanjye. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye kuri Imana ishobora byose, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turagushimiye kuri Imana y'imirimo, kandi tugushimiye kuri Imana y'ibikorwa. Uri Imana itabesha, kandi uri Imana isezeranye igasohoza. Ndasenze muri uyu mugoroba, ndasenga aya masaha, none aha ndimo ndasenga umuntu wese ufashe ibyemezo byo gufata umutima we akawukwegereza, byo kukugura umutima we kugira ngo umutumire, none ufashe ibyemezo byo kukumvira, umugirire neza ubwoko bwawe bwiza kubane nawe, mu izina rya Yesu. Tangi umugisha buryo bwose, amahoro utanga niyumvikana, mucyo wawe urasa, bwiza bwawe burasira abantu bawe, bariraga bahoza amarira, bafite ishavu bakiza ishavu, bafite inimba bakiza inimba, babuze uko babigenza ugira uko bagenza, mu izina rya Yesu. Ubwiza bwawe bukayangane ku bantu bawe. Turagushimiye kugize neza,
turagushimiye ko twumvise, turagushimiye ko duhindura ubuzima, turagushimiye ko duhindura amateka. Niba ubyizeza mu maboko yawe, turagushimiye ko wongeye kubaka, turagushimiye ko dutsindiye umwanzi, turagushimiye ko twitayeho, turagushimiye ko uremye ibintu bica ku buzima bwawe. Uhereye nonaha bimenyekane kuri Imana twitayeho. Turagushimiye ko ugize neza kandi kubanye natwe mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi ababyeyi bakoze. Zaburi ya mbere.